Ikaze mu makuru yo muri iki gitondo aho tugiye kubagezaho byinshi biba byaraye biba ndetse n'ibiba bizindutse. Tugiye kubabwira rero amakuru arimo aravugwa hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umutwe wa M23 ku munsi w'ejo ku mugoroba warashe bombe utagatinze kuyirasa ku barwanyi ba Wazalendo, ariko bombe iza kuyobera mu isoko cyangwa se Tumurongo. Iyobera mu isoko abagera ku 10 nibo bamaze gutangazwa ko bapfuye, abandi benshi bakomeretse. Turaza kuba tugenda tubirebera hamwe. Aha ni mu gace ka Sange. M23 yari imaze iminsi iraswaho ku buryo bukomeye, nayo ishaka kwihorera, ariko n'ubundi birangira bombe ifashe abaturage. Turi buze rero kureba uko bimeze ndetse n'imyanzuro abarwanyi bo ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari buze kuba bafatira uyu mutwe. Turaza kureba rero ubundi mirwano yiriwe ibera muri ibi bice bya Sange ndetse na Ruzizi muri teritwari ya Uvira, ndetse turebere hamwe n'indi yose ikomeje kugenda iba. Turarebera hamwe mu mujyi wa Goma, abantu benshi bakomeje kugenda bashimutwa, abandi bicwa uruhongohongo. Turaza byose kugenda tubyinjiramo, ari nako dukomeza kureba amadeployment ku mpande zombi. Baracyakomeje kugenda bazana abasirikare, baracyakomeje kugenda bashomba ibitwaro begereza imirongo y'urugamba. Reka rero mbasuhuze abantu muri kutwumva, yaba abaherereye mu bice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abarimo baratwumvira hano muri Burundi mu ntara zose ndetse mu mijyi no mu byaro by'u Burundi, abatwumvira hano muri za Kenya, Tanzania, Uganda n'u Rwanda, mwese twizere ko mumeze neza. Bari kutwumvira hanze yaho cyasanze aka karere k'ibiyaga bigari, namwe twizere ko mumeze neza. Abari i Burayi, Amerika, Aziya ndetse n'ahandi, mwese reka namwe tubaye ikaze. Reka dutangirane n'amakuru n'inkuru ibabaje, ni inkuru y'agahinda gakomeye cyane. Abarwanyi ba M23 nyuma yo gukubitwa bikomeye cyane, bakubitiwe Isange n'ingabo z'abacancuro ndetse n'abarwanyi ba Waza ndetse yewe n'abarundi FARDC, baje gushaka kwihorera, barasa ikibombe gikomeye cyane, batagatinze kurasa ku birindiro bya Wazalendo, ariko nticyaherekeza cyangwa se gita trajectoire kigwa mu isoko rya hano Sange, gihitana abarenga 10. Ahangaha rero iyi mibare yavugwaga mu masaha ya nijoro, ubu ngubu ishobora kuba yanazamutse, aho abenshi rero bababajwe n'iki gikorwa kizigeshya. Amazayi 23 zarashe bombe mu baturage, igaturikana abaturage benshi cyane. Amafoto nakabaye nyaberetse, ariko biteye ubwoba, ndetse na YouTube irago yemera gushyiraho ibintu biteye ubwoba, amaraso, abantu bacitse amaguru cyangwa se abantu bari kuvirirana n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko urebye ni ibintu biteye ubwoba cyane. Rero abakobwa, abana batoya, abagabo ndetse yewe n'abasore n'abakuze, bose cyabahitanye, abandi benshi bakomeretse ku buryo bukomeye cyane. Hageragejwe gukorwa ubutabazi ngo barebe ko hari abo barokora, ariko birangira rwose bidakunze neza, bamwe bashizemo umwuka. Ahangaha Sange rero ni mu gihe hari hamaze iminsi hari kubera urugamba rukomeye cyane, urugamba rukaze, ibitero biremereye cyane byagabwe kuri uyu mutwe wa M23 rawukabitakarizamo abarwanyi benshi, warashweho ku buryo bukomeye cyane kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru. Uyu mutwe wari urimo uraraswa hano Sange. Ingabo z'abarundi, abacancuro baraje koko barabanza basiribanga, barasa ku buryo bukomeye umutwe wa M23, bahitana batari bakeya, birakaza uyu mutwe wa M23 utangira gutegura noneho ibitero byo gutega amabombe no kurasa amabombe bari kure bategereye, kuko twavuga ko head to head bari bakubiswe cyangwa se
kurwara imbonankubone ntabwo byabakundiraga, byatumaga hapfa abantu benshi bitewe n'uko ubwinshi bw'abasirikare bo ku ruhande rwa koalisiyo ya FARDC cyangwa se ya Kinshasa babarushaga ubwinshi, babarusha ibikoresho, babarusha buri kimwe, bigatuma bahasiga ubuzima ari benshi, ndetse abenshi bakanafatwa n'intwaro zabo bakazamurwa. Rero byatumye batangira kwiga uburyo bwo kurasa mu baturage kugira ngo bakange ingabo za leta zireke kongera kuba zabarasaho ibitero, ariko amakuru ari guturuka n'ubundi muri Sake nuko uyu mutwe ahantu haturutse ikibombe n'ubundi hazindukiye ibitero, babyutse baharasa, babyutse bahataka ku buryo bukomeye cyane. Ingabo za M23 rero zirimo ziraraswaho ku buryo bukomeye cyane, umujinya mwinshi w'uburakari bw'ingabo za FARDC, ingabo za Waza ndetse na FDLB zazindutse zirasa nazo zirekura amabombe mu birindiro by'uyu mutwe wa M23, ndetse batangiye gukwira imishwaro, abenshi batangiye no kumanika intwaro kuko bari kubona ibiri kubabaho bitari buze kuborohera habe na gatoya. Reka tuvaho ngaho gato Sake turakubitire mu bindi bice ahitwa za Ruzizi, aho ingabo za M23 zahuye n'uruva gusenya, kuko ku busi w'ejo zarashweho biteye ubwoba, ndetse kugeza mu gicuku cya tariki n'ubundi ya 30 twavuga ko aribwo urugamba rwagiye rurangira hano Ruzizi, mu misozi igiye itandukanye no mu bibaya byaho. Abarwanyi bo ku ruhande rw'umutwe wa 23 barashweho ku buryo buteye ubwoba, rwose abenshi barahasiga ubuzima, abandi barahunga bayabagira igata. Ni imirwano rero yabereye hano muri Ruzizi, ikibaya giherereye muri teritwari ya Uvira, ariko hakaba hari uduce n'ubundi turi muri iki kibaya turimo twa Rugeje, ahitwa Itisha, ahitwa Kigoma, ahitwa grupo ya Kigoma. Aho hose rero biravugwa ko hiciwe abatari bakeya bo ku ruhande rwa M23, ndetse yemwe bakahakanakomereka abasivili bagera kuri 3 barashwe n'umutwe wa M23 bari kwirwanaho kugira ngo batume ingabo za FARDC zibagirira impuhwe zijye kwita kuri abo basivili. Ni ibintu rero bikomeje kugera bigaragara ko umutwe wa M23 urimo urahungira n'ubundi mu baturage, urimo urarasa ku baturage kugira ngo barebe ko bahagarika umuvuduko w'ingabo za FARDC z'u Burundi ndetse na Waza, kuko nta kindi bakora ngo bazihagarike, ariko kurasa abaturage hari batekereza ko ari byo byatuma ingabo za leta zitinya gukomeza kurasa umutwe wa M23, nyamara ntibazi ko bari kwatserera umujinya w'izi ngabo. Muri iki gitondo rero rubyutse rwambikana, turaza kuba tugaruka mu kanya tubabwira byinshi bigiye bitandukanye, ariko abayobozi bo ku ruhande rwa leta bamaganye ubu bwicanyi bwakozwe n'uyu mutwe kuri ibi bibombe byatewe mu baturage hano Sake bigahitana abatari bake. Turagaruka mu kanya, bari barinde mukomeze kwihangana. Ciao ciao.